Mwiriwe muraho, maze iminsi ndeba ntavuga ariko burya mba ndeba mba ndi online akenshi, yego si buri munsi, hari igihe mara nk'iminsi 2 ntageze ku mbuga, ariko iyo mbonye akanya nkajyaho ncisha amaso nkareba, akenshi ngasanga wenda abantu babaza utubazo duciriritse, ariko kubera ko twize twarize kuva kera, ibintu byose twarabisobanuye, turabisobanukirwa, turabyigisha, tubisubiramo inshuro nyinshi, niyo mpamvu tutakivunika. Ku buryo niyo ngiye ku mbuga umuntu akabaza ngo lockup bayikora bate, checklist bayuzuza gute, ibyo sinabisubiza kubera ko maze ko n'umuntu umaze icyumweru muri Pi yamufasha akamusobanurira, ni ukubera ko nzi ko mwese muri senior muri iyi project. Ariko ikintu nenda kubabwira, ibintu twarabyigishije byose, ubu nta nubwo nabwira umuntu ngo wigurisha Pi zawe, ya ibyo bintu twabifatiye igihe. Umuntu ujyana ashaka no kugurisha akanambaza, yambajije ndamubwira nti uri serious? Yambwira ati ngenda zigurisha, mpita mwereka uko azigurisha, kuko ntabwo twakomeza mu byo kwigisha abantu ngo si byiza kugurisha. Icyo nababwira cyo, Pi abantu bamaranye nayo igihe kirekire, bayitunze igihe kirekire, ariko ntabwo bigeze bayimenya. Njya mfata urugero ku mugabo witwa Yesu. Yesu yaje ku isi, aje anatoranya n'intumwa agendana nazo, bamarana igihe bavugana ubutumwa, ariko ntizamumenya. Abenshi banamusobanukiwe ari uko amaze kubavamo, amaze gupfa akazuka, kandi agakora ibyo yababwiye ko bizaba, nibwo batangiye kumenya ngo buriya bwose twabanaga n'Imana. Barikanze nyuma amaze kugenda, ariko mbere bakiri kumwe nawe ntabwo bari bamuzi, ntibari bamusobanukiwe neza. Mbivugiye iki? Mbivugiye yuko Pi dutunze ntabwo twigeze tuyisobanukirwa. Pi ifite ireme riremereye, ariko icyo nenda kubabwira cyo munacyiteho cyane. Hari akantu nshaka kubabwira. Uyu mugabo atumye mvuga bitari ngombwa, ariko hari akantu nshaka kubasobanurira. Abantu benshi bamaze igihe bavuga ngo Nicolas ngo ni umubyeyi, unamuvuze nawe mu mbuga hari uramutse uri mu ruhame rw'abantu hari n'abakurasa. Ni umubyeyi yashatse ko Afurika dutera imbere, yibutse umwirabura, yarakereye ko twese tuzamuka, ariko abazungu nta mpuhwe badufitiye. Mbisubiremo, nta mpuhwe abazungu badufitiye. Dore impamvu. Iyi Pi mureba rero ni ikintu kiremereye, kiremereye, kiremereye. Ariko Pi umuntu idakwiriye kugira akamaro ntawe izakagirira. Izageza igihe cy'akamaro kayo abantu batakizifite, baraziyambuye. Iyi Pi mureba rero njya mbaha ingero zifatika. Njyewe ntanga ingero zifatika. Kambaho urugero rwa mbere. Abantu bakomeje kujya impaka ngo GCV ngo ntiyakunda, ngo ntibizabaho, babijyaho impaka, barabirebera, basakuza mu buryo butandukanye. Bukeye mbereka impamvu zizatuma GCV yemerwa, ariko nta ngero zifatika nari mfite, ariko nabasobanura uko mbiramo wenda mu busesenguzi bwanjye, nubwo natwe dusesengura nk'abantu sometime badafite n'ubushobozi buhagije, ariko mbasobanura ubushize nababwiye nti ukurikije kampani zirimo, ukurikije ibyo izakora, ukurikije abazayikenera, ukurikije yuko abayimaninze ari bake cyane ugereranyije n'abayikeneye n'inganda zikeneye, mbabwira ko GCV, nagiye mbaha ingero zifatika, mbereka yuko GCV ishobora kuzakunda no kurenga. Nubwo hari benshi bajyaga bavuga ngo ntiyakunda, abandi bakaboneka bavuga ngo izarenga. Njyewe naberekaga impamvu zatuma ikunda. Kambaho urugero. Ndashaka gutanga urugero rufatika. Uri buruhakane araza guca inbox mbimwereke. Izi kampani zose ziri muri Pi Network ntabwo bano batsindiye agatoni. Kaduhere kuri SIB Network. Iyi SIB yacu tuzakorana nayo. Abantu bafite ntuza app yayo, iyi ifite logo, ifitemo akantu ka mpande eshatu. Abantu mufite iyo app muri ma app mufite muri telefoni zanyu, iyo muyifunguye mukajya ahanditse convert, mugakonvatinga mukareba, iyo mwanditsemo Pi imwe babereka zingahe? Babereka zingahe kweri? Bahita bakwereka GCV barayikurikiza. Ukimara kwandikamo Pi imwe, mu kanya kashize nahoze nandikamo 0.00002, nkashyiraho 1, nkabona 942,000, nibyo nabonaga. Nabonaga amadolari 942, sinibuka ibyo nabonaga, ariko ni GCV irimo. Ni ukuvuga ngo SIB Network nimba yarasabwe cyangwa se niba yarapanze guhindura intuza application yabo, bakayihindura app ikaba iri muri mu ntuza kuri Google, noneho app bakoze ugasanga iyo urayinjiramo ikakwereka gukonvatinga, wakanamukonvatinga immediately ikakwereka GCV. Iriya GCV ntabwo SIB yayirose, ntabwo irimo gushimisha Abashinwa batangiye campaign ya GCV ngo ibashimishe be ko bari kumwe. Oya, buriya barakorera ku itegeko ya ba nyir'umushinga. Aya makampani yose, bariya bose batsindiye amasoko, abazagerageza gukora muri sisiteme zo gukonvatinga bose uzasanga bafitemo application ya GCV. Amabanki yatsinze ni uko tudafite uburyo twinjira muri sisiteme zabo. Tufite uburyo twinjiramo, uko twinjira muri SIB tukabibona, twasanga bakurikiza GCV. Bano bazungu rero barimo barabitegura kandi bizaba nta gushidikanya. Ibi mpora mbibwira abantu, niyo mpamvu ntakibirepeta kenshi, ariko mbaye urugero ndavuga nti umuntu ufite app ya ntuza ya SIB Network nayifungure, akande hariya handitse gukonvatinga. Mwibuke yuko SIB izakora mu buryo butatu: izakora mu buryo bwo kubakira abantu, izakora mu buryo bwa e-commerce cyangwa e-commerce bw'ubucuruzi no gushipinga ibintu n'ibindi nkabyo, izakora mu buryo bwa gatatu bwa ntuza bwa SIB Bank, burimo kuba twabitsamo coins zacu, birimo ko twacamo tunavunjisha bigakunda. Noneho app yabo irimo gukonvatinga, iyo tuyikanze dukonvatinga dusanga GCV irimo. Ntabwo GCV bayitekereje, bayitegetswe na ba shebuja. Nimba ku isi hose ama application azakora na Pi ari ayo Core Team izaha uburenganzira agafunguka, kandi ikaba condition ya GCV, yarangiza igaha condition y'amabanki ya GCV, ikabashyiramo system zo kubalansinga ku buryo coin ushyizemo zihwana na GCV, ntawe uzayikora hejuru yayo cyangwa munsi yayo, kuko system izaba yibara ubwayo. Ariko impamvu banacishijemo buno buryo, nigeze ngira ngo abantu twatangiranye, nigeze nabaha urugero mbere, ndababwira nti ufasha abantu bose batuye mu Rwanda cyangwa ku isi, ukaduhere mu Rwanda, nababwiye nti ufashe abantu batuye mu Rwanda, ugafata amafaranga bose ukabasaba, ukabakuraho, ukayashyira hamwe, warangiza ukabara umubare w'abantu, ukabagabanya bose amafaranga uko angana. Mu kwezi kumwe nababwiye ko amafaranga yaba avuye mu mifuka y'abakene bari basanzwe bakennye mbere, yisubiriye mu bakire. Impamvu bamwe bayafite abandi tukayabura, baturusha akabare. Hari umuhungu nakoreshaga kera, sinakera, mu bihe bitambutse muri korona, yarakoraga, yankoreraga ku ntuza ku mashini isya ibigori bisanzwe. Rimwe na rimwe yajya kumvisha akambwira ati rega, ati bose, ati akabare kansimbutse, ubu nta n'amafaranga mfite, nzi uko byagenze, ngo akabare kamunaniye. Abirabura rero natwe, nshingiye kuri ayo magambo umutipe yajyaga ayambwira nkakuraho isomo, akambwira ngo akabare kanze, ngo si ntabwo birimo guhura. Ni impamvu abantu bamwe bakira abandi bagakena. Abakira akabare bafite akabare kazima, ba bandi bakomeza gukena akabare kaba kanze. Iyo imibare yanze n'ubundi usubira hahandi. Impamvu abantu bamwe batunga amafaranga abandi bakayabura, nk'uko nari mbahaye urugero, ufashe amafaranga ukayagabanya abantu bose, aba mbere abari basanzwe bakize, udufaranga ubahaye bajya kuturanguza batariyeho n'atanu, badufata bakaturanguza imari bazi bano bagenzi babo bakeneye. Ni nk'uko muba muri abantu 100 bakabagabanya amafaranga, ukumva abantu 85 bose bakeneye kunywa, ugafata ayo ufite, ugafata na crédit, ukajya kubazanira icyo kunywa buri wese, kandi icyo ari bunywe ari bunywe, nywere amafaranga washoye ageretseho inyungu zawe. Bwageza ku wundi munsi, ayo bamuhaye yayanywereye, ayawe uyafite ugeretseho n'inyungu batazi aho zavuye kandi zavuye mu mifuka yabo. Niyo mpamvu abantu bagabanyije amafaranga, n'ubundi abakene basubira bagasubira hahandi, abakene bakongera bakayasubirana. Bano bazungu rero, impamvu nabereka ko nta mpuhwe badufitiye, bazi ko GCV izakunda, babirimo, bazi ko ibintu byose bazabikora bizakunda. None ubugome bwabo bashyizeho badutindiye, ariko mu kudutindira wenda kulaunchinga Pi, ni uko hariyo bagikora bakinoza byinshi. Na kano kanya na SIB, buriya winjiye muri logo yayo, hari sisitemu nyinshi zitanafunguka, baracyari mu gukora cyangwa mu gutunganya. Bivuze ngo bano n'ubundi hari imishinga itari yatungana neza bakirimo gutegura, no guhuza amabanki n'ibindi bigo byose muri Pi. Ibyo ni ibintu bakigenzura, kuko ibintu by'amafaranga ntibyihutirwa. Iyo babona bitari byaba, ntibashyiremo se uburyo bwo guconvertinga Pi ku biciro abantu bishakiye ku ma exchange, ku buryo Pi tureba tugasanga iri muri 0.57, 0.55, aho utekereza kugira ngo ubone Pi muri 0.50 n'igihe twayizereye n'igihe tuvuniye. Ariko barareye baravuga bati: "Ngewe ngenzuye mu mirebere yanjye." Ni kwa kundi bareba bakavuga bati: "John asanzwe atamenyereye amafaranga, igice cya GCV tucyemeza, nubwo tuzaba wenda nubwo tuzaba twemeje yuko wenda buri muntu azajya avunjisha 0.025." Buriya 0.025 uvunje mu manyarwanda biri muri miliyoni 2 n'ibihumbi magana hafi za 300 anasaga. Zeru Pi 0.025, nushyira muri bikore, nubishyira muri ka kantu gaconvertinga muri, urasanga biri muri ebyiri zisaga. Bakagenzura bakavuga bati: "Bano bantu basanzwe, asanzwe ari umuhinzi, agurisha imyaka 100,000, 200,000, akaba yakize, akayabyinira, akayanywera, agasinda, agakubitwa. Ejo yagurisha yasatura ku gasambu ntarenze miliyoni, akayibyinira igashira. Umuntu nk'uwo nguwo naba afite Pi 1000, ukamuha uburyo bwo kuvunjisha akajya abona miliyoni 2, miliyoni 3, icya mbere hazabaho icyo bita demonetisation, itakaza agaciro ry'amafaranga, muzatesha amafaranga y'ibihugu byanyu agaciro. Icya kabiri, amafaranga azabagwa nabi." Ariko mu buryo bwabo badushyiriyeho uburyo bwo kurya, n'ubundi barabitwemereye. Abantu batagenewe gutunga amafaranga menshi babanze bagurishe coins zabo, bazibyinire, bave mu nzira. Nibava mu nzira, abafite ubwenge bazigure, bazibikire. Muri ba bari n'abasobanukiwe nabo bakomeze bazihagarareho, abo zitagenewe zibanze zibashireho. Abantu bose akabare kanze, nta mukozi nari mfite ku mashini, abantu bose akabare kanze, zibanze zibashireho. Nizimara kubashiraho, bazalaunchinga kandi utakibasha kuzigarura. Kandi kambabwira ikimenyetso kizabereka yuko Pi igiye kugira agaciro, nuko ba nyir'umushinga bazabanza bakanatoragura n'iziri ku ma exchange, bakazigarurira, bagashyiraho, bagashoraho amafaranga, bataha amafaranga, coin zikabasubirana. Zamara kubasubirana, asigaye mugatuga, noneho mwajya no ku ma exchange mukazibura.